ibi bintu tubamo ni igisirikare. Ibi bintu tubamo ni igisirikare. Aya n'ukuntu tubiririmba ukabona abantu bafashijwe babizamuriye amaboko, turi abasirikari beza, twogejwe mu maraso, umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi, kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu. Ariko warebe uko yambaye ukabona si n'inkera gutabara, si na daso, umusirikare umeze utya, buri umusirikare agira uko areba, umusirikare agira uko yambara, umusirikare agira uko avuga, ariko ukabona abantu barabikinishije. Turayiririmba abantu twabwiye Imana harubwongera ubwoba twabwiye abantu Imana nk'Imana itanga imyenda kandi mu byukuri nibyo nange yarayimpaye tubwira abantu Imana nk'Imana itanga abagore nange yaramumpaye tubwira abantu Imana nk'Imana itanga abantu nibyo nange yaramumpaye tubwira abantu Imana nk'itanga imodoka nibyo kandi irazitanga ariko twibagirwa kubabwira ko ari Imana yica Hana yavuze ngo irica kandi kagirite gaciza aravuga ngo ishiri kuzimu ikagirite yaravuze ngo irakenesha kandi wara abantu yakenesheje biri wavuga ngo ni inyatsi nta nyatsi ufite nyirabyo yabaye gukenesheje nabishaka azagukenura nimuvuge ngo amen. Muranyemerera dusome ijambo ry'Imana. Nasoma mu gitabo cy'Ingoma turasoma mu gitabo cya mbere cy'Ingoma cya 13 murongo wa 11 tugere kuri 14 Ingoma za mbere turasoma ibice 13 murongo wa 11 tugere kuri 14 kadusome. Dawidi ababazwa n'uko Uwiteka asumiye Uza aho hantu ahahimba Peruseza na bugingo n'ubu. Isanduku y'Uwiteka imara amezi 3 mu bo kwa Obidodom iri mu rugo rwe. Uwiteka umugisha urugo rwa Obidodom ibyo yari afite byose. Amen. Yobu 42 murongo wa mbere n'uwa kabiri. Yobu 42 bice 42 turasoma murongo wa mbere n'uwa kabiri kadusome. Maze yo basubiza Uwiteka ati nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Amen. Turasoreza mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana bice 12 turasoma umurongo umwe wa 26. Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu 12 26 kadusome. Umuntu nankorera ankurikire kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ari hazaba. Umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. Amen. Nitwa Singirankabo Boniface umuvuga butumwa bwiza n'inshuti y'itorero by'umwihariko abishuti umushumba. Hari haciye iminsi itari mikeya tutagera aha ngaha twaratumiwe ngo tuze tubane namwe tuganire ijambo ry'Imana. Dushimiye rero Imana yabarinze natwe ikaturinda kandi dushimira ubuyobozi bw'itorero bwatutekerejeho ngo tuze tubane tuganire ijambo ry'Imana. Ejo twabaye mu itorero rya Fosquare Musanze ku mugoroba niyo twari turi n'ahandi hose twagiye. Iyo babikoze turabikora baduhaye intashyo ngo niduterana tuzazitange muzakire mu izina rya Yesu. Imana ibahereze umugisha. Mbahaye ikaze rero mu ijambo ry'Imana. Harimo abantu b'inshuti zanjye ahangaha, hari abo twazanye, hari ababimenye ko turaba turi ahangaha baraza, hari n'abadukurikiye bari online nabo tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Mu mwanya dufite rero ungana n'uwo tugomba kuganira ijambo ry'Imana kugira ngo n'ibindi bikorwa bize kugenda neza. Nshaka ko tuganira hejuru yo gukorera Imana
ugwije imbaraga kandi uyitinya niyo teme tugiye kuvuga hejuru yo gukorera imana ugwije imbaraga kandi uyitinya ibintu byumvikana ni kinyarwanda utacyumva umusemurire gukorera imana ugwije imbaraga kandi uyitinya ibi bintu byo gukorera imana abantu barabyoroheje hari ijambo yasomye atavuze muri Timoteo urwandiko rwa kabiri natinze ku murongo wa kane ibi bintu tubamo ni igisirikare ibi bintu tubamo ni igisirikare aya n'ukuntu tubiririmba ukabona abantu bafashijwe babizamuriye amaboko turi abasirikare beza twogejwe mu maraso umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu ariko arebe uko yambaye ukabona sininkera gutabara sinadaso umusirikare umeze utya buri umusirikare agira uko areba umusirikare agira uko yambara umusirikare agira uko avuga ariko ukabona abantu barabikinishije munyemerere tuganire hejuru yo gukorera imana ugwije imbaraga kandi uyitinya abantu batinyutse gukorera imana ari abapagani ari abanyabyaha munakumva yaririmba ari umusambanye ntacyo bimutwaye munakumva yabwiriza ari umujura ntacyo bimutwaye tugomba kugera ku rwego duhinduka abakozi b'imana tuyikorera tugwije imbaraga ariko nanone tugira dute tuyitinya amen ijambo ry'imana riravuze ngo uwo munsi Dawidi atinya imana kuki yayitinya uwo munsi abantu twababwiye imana mu buryo bumwe ariko mu bundi buryo turayibahisha hari umupasiteri witwa Masomo yagiye muri Amerika hari isomo yanyigishije yaravuze ngo imana ifite umwihariko wo kuyivuga ariko nitwagera ku rwego tuyivuga uko ikwiye kuvugwa ngo kuko nayo ubwayo ngo ntabwo yizi ngo yagiye kwisanga yisanga irahari biragoye kwisobanura ariko utekereza imana uvugira ihari ubundi kuyivugirira ubundi yanyizeye ibindi kuvuga yakabyivugiye ariko yabwiye ati genda ukore kariya kazi ndakaguhaye naza hano nkaza kuyibeshyera imbaraga zo kuyivuga ubundi turazifite turazujuje kubera iki Dawidi yatinya imana yaravuze ngo najyana nte isanduku y'imana imuhiri wanjye mwere data bivuze neza imana iturema yaturemeye imirimo myiza niko umwanditsi wa Efeso 2:10 yavuze ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza iyi mirimo twaremewe iratandukanye hari abo yagize abacuruzi abo ntibashaka gucuruza ahubwo bashaka kuza kubwiriza ufite ikibazo katuti sakanye mujye gucuruza kandi mucuruze neza hari abo yaremeye kuba abamotari ujye gutwara moto mureke guhimba ntago muri abaririmbye munkurikire hari abo yaremeye guhinga mujye guhinga tubone ibiryo ntago muri abashoferi unyumve ukorera imana ugwije imbaraga haleluya Yohana yaranditse 9:4 aravuga ngo nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa aravuga ngo bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora gukorera imana ugwije imbaraga kandi ugira ute uyitinya Dawidi agera ku rwego atinya imana ubundi abantu bumva badatinya imana ntago bayizi kandi kuyimenya nanone bimeze nk'ibigoye turayiririmba abantu twabwiye imana harwongera ubwoba twabwiye abantu imana nk'imana itanga imyenda kandi mu byukuri nibyo nange yarayimpaye tubwira abantu imana nk'imana itanga abagore nange yaramumpaye tubwira abantu imana nk'imana itanga abana nibyo nange yaramumpaye tubwira abantu imana nk'itanga imodoka nibyo kandi irazitanga ariko twibagirwa kubabwira ko ari imana yica Hana yaravuze ngo irica kandi ikagira ite gakiza aravuga ngo ishyira ikuzimu ikagira ite yaravuze ngo irakenesha kandi hari abantu yakenesheje biri wavuga ngo ni inyatsi nta nyatsi ufite nyirabyo yaba yagukenesheje ntabishaka azagukenura nimuvuge ngo amen Dawidi rero yabonye ayoboye abona abantu bamwubaha areba imodoka agendamo areba ahantu atuye analize iraza ibitekerezo biraza aravuga ngo ariko ubundi ibi bintu byavuye n'ubu muhanga wo gukorera imana ujye wiganiriza kandi ni wiganiriza wibwiza ukuri ugomba kugera ku rwego wiganiriza mu kiganiro wiganiriza ukibwiza ukuri ni wibwiza ukuri urasanga utavuka i Kigali hari abantu baje gusura abantu bagumino
imbwiza ukuri, wowe imbwiza ukuri. Hari abantu baje batashye ubukwe bagumino. Imbwiza ukuri. Niwe imbwiza ukuri. Urasanga hari imbaraga zabikoze. Waje ute. Dawidi ngo yicaye. Arebye abaja. Arebye abagaragu. Aravuga ngo nyamara ibi bintu. Hashobora kuba hari izindi mbaraga zabimpaye. Aravuga ngo izi mbaraga ngiye kuzishaka. Menya izo arizo. Menya aho zaturutse. Ahamagara se. Aramubwira ngo mbwira amateka yanjye. Iyo utamenye yuva, ntumenye yujya. Bigoye gukorera Imana utazi iyo yagukuye. Iyo umaze kumenya neza iyo yagukuye, bigutera kwikorera kandi ukayikorera neza. Dawidi ahamagara se witwa Yesayi. Aramubwira ngo Imana yampamagariye kwikorera. Ariko shaka kumenya gakeya. Navutse nte, naje nte, navukiye he, byagenze bite, ko mbona abantu banyubaha, mbwira mu nshamake. Isa aramubwira ngo uri umwana wanjye. Uretse Imana yonyine igira imbabazi. Ntiwari kuyobora n'akagari, ntawe no kuguhereza isibo ngo uyiyobore, urebye ahantu vuka. Kandi hano hari abantu bicaye hano batazi iyo bavuka. Uzasaba amafoto y'iwanyu basi. Hari abantu bafite amafoto mbwira uti shakira ku ifoto ya ruguru nk'ahantu iyo twari dutuye. Uretse ukuboko kw'Imana. Nta zindi mbaraga. Isarangije. Aramubwira ngo uri wa mugisekuruza. Kiraguza. Uri wa mugisekuruza. Cy'abapfumu. Arambwira ati none Imana yahageze ite. Ati mbwira muri make. Aramubwira ngo ukomoka kwa Tera. Tera wacuruzaga ibigirwamana. Aramubwira ngo uwo Tera yabyaye Aburahamu. Aburahamu Imana imuhamagara kwa Tera. Ntawe ibajije. Iramubwira ngo va mu gihugu cyaso. Iramubwira ngo jya mu gihugu nzakwereka. Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo izamuha umugisha. Aramubwira ngo irangije kumubwira gutyo. Aburahamu arayumvira arahaguruka. Ajya mu gihugu cy'i Kanani kandi yagiye nk'utazi yajya. Ahageze yarengeje imyaka 90 atari yabona urubyaro. Kuko Imana itabeshya, aza gusama abyara umwana w'umuhungu witwaga Bitwenge, bamwita Isaka, kuko yari umwana warubonetse mu buryo budasanzwe. Dawidi ati nyuma yaho byaje kugenda bite. Aramubwira ngo Isaka yashatse Rebeka, abyara impanga ebyiri, abyara Yakobo na Esawu. Ati bigeze aho bigenda bite. Aravuga mu bana babiri ba Isaka, uwitwa Yakobo yakoze igitangaza, yashatse abagore bagera kuri 4 ababyaraho abana 12. Ati ko numva nakomotse ahantu bakomeye. Bigenda bite? Ati mu bana 12 ba Yakobo harimo umwana wa 4 witwa Yuda, yateye umukazana w'inda. Ati mbega ahantu nakomotse. Atamuteye inda bigenda bite? Atamubyaraho impanga ebyiri, yabyaye uwitwa Peresi n'uwitwa Zera. Ati hanyuma aramubwira ngo Peresi yabyaye Heseroni, Heseroni abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahashoni, Nahashoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi, Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesaya, nanjye ndakubyara. None se umbyaye, nge hari icyaha nakoze. Ati wowe uri ishyano, wakoze ibitangaza bitabaho. Ati nagize nte. Aramubwira ngo abandi bagiye ku rugamba, kandi uri umugabo w'ingabo wayoboye, wisigarira hejuru uri gutembera inzu, usambanya mukawuriya. Mana we. Ati none bigenda bite? Ati umubyaraho Salomo. Hanyuma ati Salomo yabyaye Rehobowamu, Rehobowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yehoshafati, Yehoshafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Uziya, Uziya abyara Yotamu, Yotamu abyara Ahazi, Ahazi abyara Ezekiya, Ezekiya abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yosiya, Yosiya abyara Yekoniya, Yekoniya abyara Shalutiyeli, Shalutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azor, Azor abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera, Mariya abyara Yesu. Aravuga ngo aramubwira ngo Yesu amaze kuboneka, niwe waguhinduriye amateka, niwe waguhinduriye ubuzima, niwe wagutuje aho utuye, niwe wakwambitse, niwe waguhaye urubyaro. Dawidi ahita yandika Zaburi 132. Muzayisome. Yaravuze ngo ni ukuri sinzurira urutara rwanjye, sinzaha amaso yanjye ibitotsi, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira ntarabonera Uwiteka. Ahantu ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo. Iki gihe Isirayeli yari yaragomye hagati ya Maraki na Matayo, hari urupapuro rw'umweru rwanditseho ngo isezerano rishya. N'imyaka 400 Abisirayeli bamaze batumva Imana. Dawidi ngo abona abantu barababaye, barakubititse bikomeye. Imana irangije ababwira ngo hari urugamba mugiye kurwana.
ukorera Imana ugwije imbaraga. Irababwira ngo ariko mbere yuko mururwana, shaka kubahereza mapu inzira muzanyuramo. Kugira ngo mugere mu gihugu cy'amasezerano, hari abanzi muzahura nabo mu nzira, mbahaye promosiyo. Nimugende mutunganye inzira muzacamo, muzajye ku rugamba mwarazitunganije. Ikintu cyose kizababera inzitizi mu nzira, muzajye kureho. Yohereza delegasiyo. Delegasiyo yagiye ngo yahingukiye ku mudugudu wa mbere ngo witwa Gaza. Izi ntuma ngo zijye zigaza ngo zihasanga abakobwa. Ziravuga zeti Imana we, ko wavuze ngo turimbure, ubu nizi nkumi koko twazirimbura. Bagaruka batarimbuye abigaza. Ngo bageze hirya basanga umudugudu witwa Gati. Ngo basangamo abagabo barebare banini bakomeye. Baravuga ati Imana yarimbura, yarimbura n'abagabo babyushye bangana batya. Baza batarimbuye Gati. Ngo bagera ku mudugudu wa gatatu witwa Eshidodi, ngo bahasanga Imana yitwa Dagoni. Baravuga bati Imana we, ko wavuze ngo turimbure, ubu ni Imana rero tuyirimbure. Bagaruka batarimbuye Gaza, bagaruka batarimbuye Gati, bagaruka batarimbuye Eshidodi. Gaza havutse Delila. Muzi ibyo yakoreye Samusoni. Igati havutse Goliyati. Eshidodi hafatiwe isanduku y'isezerano. Ntabwo ndaza kudetaya ibintu byose. Bagarutse Imana yarabwiye ibintu bikomeye. Yaravuze ngo urugamba mugiye kururwana, ariko nkurikije uburyo nabanye namwe, ntabwo muzagenda mwenyine. Nzajyana namwe, ariko nzagenda mu isanduku y'isezerano. Ni mu ntware nitugendana namwe, urugamba muzarutsinda. Dore abakozi batwaye isanduku y'Imana. Hajemo abahungu babiri, uwitwa Ofeni n'uwitwa Fenias. Bari abahungu b'umutambyi witwaga Eli. Aba bahungu ngo bari abanyabyaha kugera ku rwego babikoreraga no mu rusengero. Bikoreye isanduku, nabo baraza bajya kuyifata. Ubu dufite abantu babiyahuze bakorera Imana, ariko Imana ikabihorera pe. Bajya mu njishi barikorera. Imana ataba nabo bagiyemo nabo barantwaye. Maze ngo baragenda bahinguka ahantu hitwa kuri Ebenezeri, ngo basakirana n'Abafilisitiya. Abafilisitiya barabakubita, barabica, ngo barangije bagaruka birukanka. Abacitse ku icumu, ngo bageze aho bagandika, baravuga ikintu cyatumye Abafilisitiya batunesha. Ni isanduku y'Imana twagiye twikoreye. Tuyisige, tugende twayisise. Ubu dufite abantu barwana urugamba batari kumwe n'Imana. Barasize Imana, bagakora batari kumwe n'Imana. Ngo bagarutse Abafilisitiya barabakubita bikomeye. Basubiye mu ngando, baravuga ikintu cyatumye tuneshwa, nuko twasize isanduku y'Imana. Twongere tuyiterure. Ubu dufite abantu basenga yitatu kubera ko nyir'inzu yabahamagaye. Dufite abantu basenga kubera ko ku ishuri babatse minerivari. Dufite abantu basenga kubera ko umujyi wabananiye. Wisengeshwa n'ibigeragezo, sengeshwa n'uko Imana ariyo gusengwa. Barayikorera ngo bagarutse mu rugerero, Abafilisitiya barabakubita akantu kanangaje ngo babicamo 400. Hacika bake ku icumu, umuhungu wa Eli, Ofeni na Fenias barapfa. Barya bagarutse basanga umusaza witwa Eli ngo yaragize imyaka 90 yari yicaye ku ntebe. Barabwira ngo isanduku y'Imana yanyazwe n'abahungu bawe baguye ku rugamba, ngo akuba ijosi arapfa. Baragenda babwira umukazana we bati umugabo wawe yaguye ku rugamba, kandi na sobu ko amaze gupfa, uwo mwanya ngo yari atwite, ibise bihita bimufata, ahita abyara umwana amwita Ikabodi. Aravuga ngo icyubahiro cy'Imana gishize muri Israheli. Nimubyara mudafite Imana bizabagora. Abafilisitiya bakoze ikosa rikomeye, bafata isanduku y'Imana bahita bayijyana kuri Eshidodi, bayijyana muri cyakizu Dagoni yari irimo. Babwira Dagoni bati kuva watuyobora, udukoreye agatendo, utumye dufata Imana y'Abisirayeli, ngiye turayizanye. Ejo tuzabwira abantu ko twayifashe, wowe urane nawe uducungire, ibindi tuzabikurikirana. Bibagirwa ko Imana y'Abisirayeli idasinzira, idahunikira, itabagikanywa n'izindi mana, baraza bakubisaho ngaho. Bibiliya iravuga ngo mu gicuku nijoro, iyo Abisirayeli itaryama, idasinzira, idahunikira, iva mu isanduku ibwira Dagoni ati Dagoni we, bakubwiye ngo ucunge, wabyemeye. Hura Abisirayeli muri Egiputa, wari uhari. Bajya manu mu butayu, wari uhari. Bambuka inyanja itukura, wari uhari. Dagoni ngo igwa yubamye. Baje mu gitondo basanga Imana yabo yacitsemo kabiri. Iyi sanduku y'Imana shaka kuyihutisha, nyigeze ahantu bayicumbikishirije, kuko ni inzira ndende. Ngo bagiye kuyicumbikishiriza mu rugo rw'umugabo witwa Abinadabu. Icumbitse Dawidi ngo ari we mu rugo, abona abantu bose babaye barakaye. Ahantu Imana itari nta byishimo bihaba. Ahantu Imana itari nta mahoro ahaba. Dawidi ngo abonye abantu bararakaye, aya magambo muyumve neza, arangije aravuga ngo kugira ngo abantu bagire ibyishimo, nuko tujya kugarura Imana. Yari imaze amezi 7 yonyine itari mu gihugu, 7.
ariko bari baroze umutekano. Dawidi aravuga ngo mbere yo kutujya kugarura Imana, nibubanze muzane abatambyi twicare tuganire. Imana imaze amezi arindwi itari kumwe natwe. Ubu turishora tuvuga ngo tugiye kuyizana, ntiratumara. Ni iki ikunda? Ku buryo nitugishyira imbere, iratugirira imbabazi. Umuhanga wari urimo aravuga ati mu bintu Imana ikunda, ikunda indirimbo. Mushaka abaririmbyi, abari mu bubanze imbere. Abakozi b'Imana bakorera Imana mu kuririmba barimo bakomvi. Buriya mwegereye Imana kurenza twabavuga butumwa. Mwe muri hafi y'isanduku y'Imana kurenza uko twiyegereye. Akantu kantangaje bavuze ngo abaririmbyi bajye imbere baravuga ngo ninde mudirija ushobora kwantona indirimbo ku buryo Imana ubu burakari bwayo burangira. Bati hari umuhungu witwa Uza niwe ugezweho muri iyi minsi. Kumbi Uza yari manyanga. Ibintu byose abikora aririmba ariko ari manyanga. Ati mujye kureba Uza protokoleze ya kumureba ati umwami yanzuye kari weje uzajya imbere tugiye kugarura Imana nta kwihana nta gutekereza imbaraga z'Imana aravuga ati ndirimo ngewe ndazizi ndazi kandi hano hanze hari abahungu baziza arahagarara hano arahagarara hano yakubita gusa kavuga ati sirashize kabisa Uza sibwo bamusize imbere maze protokole atera indirimbo Uza ateye indirimbo Dawidi aravuga ati indirimbo iratuma Imana tugira imbabazi umuhungu araririmbye kweri Abahanga bavuga ko indirimbo zikora ibintu bitanu ngiye kubabwira bitatu ikintu cy'ambere indirimbo zijya zikora buryo wo murimo muraririmba mu bintu bitanu indirimbo zikora ndavuga bitatu icy'ambere indirimbo zibohora imbohe iyo muri kuririmba buryo hano hari imbohe hano hari imbohe mwitekereza amageragere dufite imbohe zambaye amabubu zirahangaha dufite imbohe hano dufite imbohe hano zambaye amakote ebuto zirahangaha buryo wo muririmba rero ngo ziba zibohoka hicaye imbohe hano hicaye imbohe zitunze passport na receipts zicaye anga uryo muri kuririmba indirimbo zibohora imbohe kabiri indirimbo zirukana abadaimon nimujya muririmba mujye mumenya ko hari imbaraga mbi zirimo zihunga ntimukajye mupfa kuririmba gusa oya muririmbe nk'abari ku kazi muririmba imbaraga mumenye ngo hari daimon zirimo zirahunga Kubera iki indirimbo z'iki gihe zitakirukana abadayimoni tuzi ko turimbana n'abantu barwaye abadayimoni ahubwo twabona baguye ngo n'umwuka were ko abadayimoni bibatuye hasi kuki indirimbo z'iki gihe zitakirukana abadayimoni icya gatatu indirimbo zikora indirimbo ngo zijya zituma Imana ivuga indirimbo zituma Imana ivuga indirimbo zishorewe n'imbaraga z'Imana zituma Imana ivuga Uza bamushyira imbere arantona bashiramo bararirimba bararirimba baramanuka mu kinimba bararirimba Dawidi ajye nyuma ati gose Imana uyu munsi turayicyura ngo bahengutse ku marembo kwa Binadabu baravuga ngo ni musore isanduku y'Imana ngo bayishyira ku bimasa bibiri isanduku ngo bayihekeshe inka inkangu isotse Uza arantona kabisa arantona benge yamagara imbabazi ziwe nako nifashishije haragira icyo mvuga yo zirampobera Zitingwino yoyo nakubaba Dawidi ati haleluya isanduku y'Imana igisoka Imana irebye imbere ibona Uza ni uri imbere ategitangaza kirabaye uyu niwe basize imbere no gusomana kwe n'ubujura bwe n'amatikuye niwe basize imbere bengikomanga maze ngo agenda satira inkangu imanutse kuri escalier iratsikira kuko Uza yari ari imbere arafata ayifashe yambwiye ati sha umunsi abafilisitiya bamfata wari uriho ko atari bwo wamfashe ngo iramukumbanyira mukubita Uza aragwa agaramye abantu bose bati we nagera inyuma arapfuye Dawidi aravuga ati bigenze bita ati Uza arapfuye Dawidi ahita atanga itangaza aravuga ati iyi Imana ni nduyijyana buri wese ati yitware si wowe uvuga ngo yakugiriye neza Uwai guha wayijyani wawe n'amanyanga biwawe. Muhurira n'Imana hano gusa ariko iwanyu ntimwayigezayo. Urabeskoro Imana wayijyana. Uwai guha wayijyana. Nibitutsu tukabana wayijyana. Dawidi aravuga ngo najyana nte isanduku y'Imana mu rugo iwanjye. Abwira abantu ati ninde uyitwara. Buri wese ati wavuze ko yagukuye mu ishyamba. Wowe banzu uyitware. Wavuze ko yaguhaye inzu banzu uyitware. Beneda uwai guha wayicyura. Iki kibazo umuntu wese uri hano akibaze uwaguha Imana wayicyura wabana nayo dufite abantu basirimbira hano ariko akaba atasirimbiriwe atera haleluya venti hano harya bateye 25 uyu munsi akaba atatereriwe n'eshatu
uwayiguha senkane uwayiguha wayijyana. Dawidi arangije aravuga ngo ninde uyijyana, buri wese ati umve rero banza uyijyane tuzahaba tuyijyanaho nyuma. Dawidi yibutse ibibazo biba mu rugo iwe, aravuga ati niyijyane yahera kuri cya gihungu cyanze gukizwa nikirica mbere. Arangije aravuga ngo mbere y'uko nyicyura murebe aho muyinyuza, banze njye gutunganya iby'iwanjye zabanza kuyireba. Bayijyana mwa bidodomu simpatinda, minota bampaye irageze. Nshaka kuvuga kamere eshatu z'Imana. Imana ifite kamere eshatu zituma tuyikorera tuyitinya. Muzandika ahantu ngiye kubabwira kamere eshatu zigomba gutuma dukorera Imana tuyitinya. Ibi bintu umuntu wese uri mu iteraniro abyandike, abyumve, abibika ahantu. Niba ukeneye gukorera Imana, izi kamere eshatu z'Imana. Kamere ni iki? Imiterere ni ibiki? Kamere, murumva kamere. Imana igira kamere eshatu yihariye idahuriyeho n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Niba ushaka gukorera Imana, ugomba kubanza kumenya izi kamere zayo. Kamere ya mbere y'Imana, Imana izi byose. Mukandike, mugomba kuyikorera muzi ko ari Imana izi bingahe, ko mutavuga bingahe, ko mubivuga gake izi bingahe. Amanyanga yawe iraye ugomba kugera ku rwego ukayikorera uzi ko ari Imana ishobora bingahe. Niko Yobu yavuze, yavuze ngo nziko ushobora byose. Wari abantu bazi ko Imana ishobora iby'abagore, iby'abana, n'iby'uburwayi irabishoboye, n'iby'amadeni irabishoboye, n'iby'amazi irabishoboye, n'iby'ingendo irabishoboye. Ni Imana ishobora bingahe byose. Ibi bintu mugomba gukorera Imana muyitinya, kubera ko ari Imana ishobora bingahe byose. Murabyemera ko ibishobora? Hari abantu bari aha ngaha bumva hari ibintu baba barabashoboye byananiwe n'abantu, ukavuga ati niyo yabikoze. Birahari, byakozwe n'Imana bitari gukorwa n'abantu. Nimuvuga ngo birahari, nimuvuga ngo birahari. Mbabwire kimwe se, nuko mutuye Kigali, erega no gutura Kigali sishobora kuzanye. Niyo kamere ya mbere y'Imana. Imana ishobora byose. Cyo mucyandike, mucyumve, mukimenye. Kamere ya kabiri y'Imana, Imana iba hose. Iba hose ni mukwayo. Ntaho wajya ngo uvuge ngo ntihari. Hose irahaba. Ibyo ukorera hanze irabizi. Nibyo umwigisha yavuze, ujya ahantu muri kumwe, iba hose. No mu mwijima ibirimo, naho abantu batareba ibihari, mujye mukorera Imana muyitinya, kubera ko ari Imana izi bingahe. Irabizi na mesaje witaranye muri telefoni irazizi, n'amafoto arimo irayase, naho urajya nuva hano irahase. Iba iyo ni kamere ya kabiri y'Imana, ishobora byose. Iba gatatu izi byose, iba hose, ishobora. Ako ni aka gatatu. Aka mbere izi byose, kabiri iba hose, gatatu ishobora byose. Ibyo abantu badashobora, ibyo abantu batagira icyo bakoraho, ugomba kujya utaramira Imana uzi ko ari Imana ishobora ibintu byose. Ibyo abantu bananiwe ujye uyibwira ngo ngukorera nzi kugeza ute ubishobora. Nimuvuge ngo amen. Gukorera Imana ugwije imbaraga kandi uyitinya. Ndagira ngo tugane ku musozo dusenge. Nshaka kubabwira ibikuta bine, ntabwo ndabisobanura, ndabisoma gusa. Ibikuta bine bibuza abantu gukorera Imana. Ibikuta bine bituma abantu bakorera Imana nabi, bintu bituma udakorera Imana uko bikwiye. Hari ibikuta bine, nibyo turaza gusenga dusunika dukuraho kugira ngo twinjire mu murimo w'Imana. Ibi bikuta bitaturi imbere, kuko igihe cyose ukorera Imana ibi bikuta biguhagaze imbere. Ukorera Imana nabi, igikuta cya mbere gituma abantu bakorera Imana nabi uko bidakwiye, ni igikuta bita kutamenya amateka, kuba mu buzima utazi amateka, kuba mu buzima utazi amateka yawe. Ibintu bituma abantu bakorera Imana nabi ni ukutamenya amateka yawe. Iyo utazi amateka y'ubuzima bwawe, kenshi ukorera Imana nabi. Iyo utari wisobanukirwa, iyo utari wamenya ngo wowe urinde mu bintu bigoye. Hari abantu bakorera Imana bagashaka kuyikorera nka runaka. Banza umenye ngo ngiye gukorera Imana ndinde, ndi mwene nde, navuye he, nakijijwe nte. Kutimenya, kutamenya aho waturutse, ni urukuta rugora kugira ngo ukorere Imana. Hari ababikora kubera ko abandi babikora.
urwo rwego warukwe kururenga ugakora imana nk'uwahamagawe wenyine kutamenya aho imana yagukuye n'urukuta rwa mbere rubuza abantu gukorera imana urukuta rwa kabiri n'ugukorera imana nta makuru yuzuye uyifiteho iyo ukorera imana warukwiye kuba nibura ufite amakuru ku mana ukabuzi neza imbaraga zayo uko zingana Urado ufite abantu bakorera imana batari basobanukirwa namba imana dukorera tuyifite ha yahe makuru dufite umu pasteri wacu Brother Perry ajya avuga ngo ikintu cy'ambere na makuru buriya mu bintu bihaba bigoye n'ukuba mu murimo w'imana udafite amakuru ahagije n'ukubwiriza utaza makuru y'abavuga butumwa n'ukumuririmbyi nta makuru bifitewe urukuta rwa kabiri ruhari rwoye mu buzima n'ugukorera imana utayifite ha makuru ahagije byari bikwiye ko mugomba kuba mwicaranya makuru kaburi mwitorero uvuga ngo imana nkorera yambwiye ko iza nkorera ibi ngibi kandi ukaba wizeye ko ibishobora urwo ni urukuta rwa kabiri urukuta rwa gatatu rubuza abantu gukorera imana uko bikwiye n'ubukene bukabije mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri urukuta rwa gatatu rubuza abantu gukorera imana uko bikwiriye n'ubukene mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'iki Gwiki kamisobanure kugira mu byumve neza. Ubu dufite abantu bakorera imana mu buzima busanzwe. Ebana n'igihumbi wakimufungira. Agakorera imana mu buryo bw'umwuka. Atari yuzura umwuka aterekwa adahanura mbega hose nta kintu ufite. Uzavunika niba ukorera imana ukenye mu mubiri ukanayikorera ukenye mu mwuka. Niba urakena hamwe ahandi uzakire nyuma. Atukubureho amafaranga tukubureho indi mishya se so kutusazishiriza intebe nkurikire nkurikire tugwije abakene mu nzu y'Imana niba hari ikintu kizatuma dukorera Imana nuko tubwira Imana ngo dukureho urukuta rw'ubukene ubukene burakatsindwa ndi gushimira Imana ikugenda ibunkuramo ubukene nimuvuga ngo amafaranga ko mubiva iki ari ba amafaranga amafaranga ni meza amafaranga ni umutera nkunga w'umurimo w'Imana kandi baha amafaranga ukene buragatsindwa ubukene kubwiriza uvuga uti nyiri inzu noneho mana ndamukizwa n'iki ukaririmba uzi ko abantu babirukanye ku ishuri urukuta rw'ubukene mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri n'urukuta rubi rutubuza gukorera Imana tugwije imbaraga haleluya haleluya urukuta rwa kane rutuma tudakorera imana uko bikwiye tugwije imbaraga n'urukuta rwitwa kumva ko ari wowe ushoboye dufite abantu mu murimo w'imana bumva ko ari wowe washoboye kumva ko rwose ibintu utabibayemo bitakunda iyo ni inziti zituma ukorera imana nabi igihe cyose udafite abo wemera igihe cyose udafite abagufasha mu murimo w'imana ukumva waba wenyine n'urukuta ruzakugora mu buzima bwawe ugomba kugera ku rwego ugira abantu bakwemera ndetse nawe ukagira abo wemera Murankurikiye neza narabivuze ubushize igihugu cyacu kiri mu bihugu biri kwirukanka kugera ku rwego umunyarwanda wari we wese afite inshuti zitari munsi y'igihumbi kandi agenda nafita atwara muri telefone izi inshuti zigera ku gihumbi ufite muri telefone ugomba gukora uko ushoboye ukaba ufitemo abantu bingenzi babanziriza abandi ubundi umuhanga yaravuze mu nshuti igihumbi ziba muri telefone cyangwa zirenga hari abantu batanu bagomba kuza ku mwanya wa mbere niba urahanga aho utabafite muri telefone yawe ujye kubashaka umuntu wa mbere ugomba gutunga muri telefone yawe ni umusirikare cyangwa umupolisi ujye gushaka nimero niba udafite nimero y'umupolisi cyangwa umusirikare ujye kuyishaka ibyabo muzabimenya nyuma kaba utaza amakuru ku isi meze shaka muri nimero utunze ubutunzemo nimero y'umupolisi cyangwa umusirikare Kabiri ugomba gutunga nimero y'umukire ahamuhatinde Muri nimero utunze muri telefone yawe Niba udafitemo umukire ufite ikibazo ufite ihungabana abakire ngo sabantu ufite ikibazo mu bantu uzagira muri telefone yawe ugomba gutungamo nimero y'umukire Gatatu ugomba gutunga nimero y'umuganga Hari igihe umutwe ugufatira ahantu ahubwira ati nkwaritiro y'amazi. Kane, ugomba gutunga nimero y'umushumba cyangwa umuhanuzi barahari bazima kuko iyo ugize intege nke ugomba gukenera uwo ubwira akagufasha akagusengera.
gatanu ugomba gutunga nimero umunyabwenge umuntu wize uzi gukirikara utaje ugera shaka umunyabwenge muri noneho nyuma yabo ngabo mushyire habanyonzi abamotari abayede abafundi abacuruza isombe biriya byose bigende bizanyuma ibyo ni ibintu bizabafasha ntushobora gukorera imana wenyine udafite abantu urukuta rutuma abantu badakorera imana nukumva ko bashoboye shaka uburyo ushaka abantu mu buzima bwawe igishoro gikomeye kizagufasha gukorera imana n'abantu va mu buzima bwo kumva ko ushoboye hari byo runaka ashoboye ndashoboye unabwiriza ariko hari umutabishobora akaririmba hari uwaririmba ariko ntahanure tugomba kuba mu buzima twuzuzanya igihe cyose uzakorera imana wumva ko ushoboye wenyine biragoye kugira ngo uzagire aho ugera nimuvuge ngo amen nimunyekirize ngo amen ndagira ngo munyemerere tujye gusenga isengesho risunika ibi bikuta ihirika ibikuta bitubuza gukorera imana tugwije imbaraga mwabyumvise mwabyumvise ibi bikuta mwabyumvise icyambere ni ikihe kutamenya kutamenya amateka yawe mujye gushaka uburyo mukorera imana mwaramaze kabiri ukorera imana udafite amakuru aha gatatu ubukene bukabije mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri kane kumva ko ushoboye nta bandi ukeneye kumva ko wihagije ibi bikuta bine rero buri wese afite icyo ari kurwana nacyo buri wese agiye guhagarara ku cyo yumva yasunika abwira imana ngo urumva akeneye kugukorera ariko ndabona hari ibikuta bituma ntagukorera uko bikwiye kandi bigatuma rimwe na rimwe ntinyuka gukora ibyaha ntari nkwiye gukora ubukene buratuma abantu bakora ibyaha ubukene buratuma abantu bahemuka ubukene buratuma abantu bitwara uko badakwiye kwitwara ejo winabwiye abantu ndababwira ngo buriya dufite ibintu dukora tubitewe n'irari atari ibyaha ahubwo ari irari gusa kubera intege nke kumva hari ibintu wakora buriya iyo utari wagera ku rwego wisobanukirwa ngo wimenye ushaka ko abantu bakumenya kubera ko we nta cyizere wifitiye kugera ku rwego abantu bafite irari ntabwo ari ibyaha iki ntabwo ari icyaha kugera ku rwego abantu bafite irari umuntu akararikira inzara akajya kugura inzara maze iminsi iri gutekereza ko aya marari isi irashize umuntu akararikira inzara ufite inzara nzima ntizavuyemo ariko ukumva ufite irari ryo kujya komeka mbo ntabwo ari icyaha iryo ni irari ko mujujuye se habaye iki nababwiye ngo si icyaha ni irari abantu babifite mwese nta byaha mwakoze ahubwo mufite irari gusa murarikiye ibintu bidafite umumaro imana yakuremye mu buryo uri umukozi wayo yaguhaye ibikwiye uko yakuremye yabonaga ari uko murafasha izi nkuta tuzihirike zituma tudakorera imana uko bikwiye buri wese atekereza urumugoye buri wese atekereza urumuruhije mwaya masaha y'umugoroba ubwira imana ngo numva ashaka gukorera ngo yinjire imbaraga ariko nanagutinya abantu batinyutse imana abantu bose bigize abakozi b'imana kamera zaraje youtube zaraje cano zaraje umuntu ananirwa gutwara moto ati mbaye umuprofete nyaboneka niba moto yakunaniye ntabwo urashobora bibiliya iremereye kurenza moto bibiliya iremereye cyane iyi ifite uburemere urugo rwakunaniye ntabwo washobora bibiliya iraremereye cyane murumva hari inkuta twahirika zirahari ku buryo twakorera imana twumva izi nkuta twaziritse nimuvuge ngo amen masaha yacu yagiye numva twasenga mu byiciri ariko nshaka ko dusengera abantu abandi turasenga muri rusange ariko igikuta kibindi kubona kiri gutuma abantu bakorera imana nabi n'icy'ubukene mureke icyo tugisunike mu buryo budasanzwe sibyo murumva icyo ngicyo kitagoye uziko dufite ubukene icyo gikuta nacyo icyo ni ikindi nawe uhishuriwe gikomeye cyane ahishuriwe igikuta cya gatanu cyitwa ibisubizo bikaza pe kwira umuntu akirara ubu hari umuntu uri kwandika yandikira abantu bari hano ari mu ishuka ryamye ngo munyoherereze link akurikije amateraniro yambaye ubusa ngo arananiwe ngo ibisubizo kwirara ko ni urukuta urwarwa n'urw'umurengwe ni rubi ruteye ubwoba igikuta cy'ibisubizo ni igikuta gikomeye cyane umugabo twataramiye twavuze ngo azi byose aba hose ashobora
azi byose aba hose ashobora bingahe abashomeri bari mu iriteraniro mu buryo bw'umubiri apana mu buryo bw'umwuka abashomeri bari mu iriteraniro undi mu iriteraniro akabazi ko arya yasabye akabazi ko yambara yasabye akababona mbega inzira zose zifunze ururukuta rukaba rutuma akora imana uko bidakwiye tugiye kwinginga imana ikwitamururire kandi uyizere nk'imana ishobora bingahe byose uyizere nk'imana izibingahe uyizere nk'imana ishobora bingahe munyemerere umuntu wese uri mu iriteraniro so gushyira hagaragara n'ubundi niyo wabihisha imana irabizi umuntu wese uri mu iriteraniro akaba yumva urukuta rw'ubukene n'umumerere nabi akaba azi ko imana twaje gutaramira ibishobora ahaguruka tumusabira akazi imana iragafite iragatanga diplome bayibitse igihe kirekire nta kutagize byaranze ariko umushomeri uri ahangaha ndabizi muri benshi ariko umva naniwe kurenza abandi abari uhaguruka ubundi dusenga imana tubwira imana igira uko ibigenza yasi guha umugisha imana kugirire neza ndabona habonetse umwe babiri batatu imana ibagirire neza arega nayo kujya muri saro uyaguza nawe urayasaba hari abantu wambuye bakugujije haguruka bakagira imana we imana iri kumwe natwe imana itugirire neza nimuvuge ngo amen reka rero twinginge mu pasteur yegere hano hino atuyobore mu irisengesho asengere abo bantu bahagurutse bumvishe ko imana baje imbere ari imana ishobora byose tubwire imana ngo dukeneye akazi kandi nibasubiza muzaze hano muze kuyishima kubera ko uyu mwaka ugomba gushira dufite amashimwe kuko tugomba gukorera imana hari ibikuta byahirimye mu buzima bwacu reka dusengere asengere n'itarero muri rusange umuyobozi wa gahunda ze kuba ari hafi aza guhita akomeza ariko uze gutana akantu kavuga ngo tugomba gukorera imana tugwije imbaraga kandi tugira dute tuyitinya yesu abagirire neza amen mana turagushima tugwaye icyubahiro tugushimiye kubw'ijambo ryawe ryiza tubashije kugabana muri uyu mugoroba ijambo ryawe buri muntu wese agomba kwireberamo umutima wiwe ukamuhamiriza neza aho adahagaze neza agafata umwanzuro muzima mwiza wo kongera gusubira mu murongo muzima wo kugukorera mwami wakoze kongera kuganiriza imitima yacu yabadukurikiye yabari mu materaniro yabazadukurikira mwami turagukeneye turakwifuza imitima irananiwe imitima iraruse imitima iri kure nawe ariko ngo ninde ushobora gusanga iyo mitima inaniwe ninde muganga ninde mudokteri ninde wabasha kuyivura ni wowe waremye imitima ni wowe ushobora kuyigeramo muri uyu mugoroba ukongera ukayiha ibyiringiro zo kongera gufata umwanzuro mwiza wo kugukorera mana tugeze imbere yawe mana twatsinzwe n'ijambo ryawe hari byinshi hari ibikuta byinshi biza mu buzima bwacu bikatuma tutagukorera neza hari imbogamizi nyinshi zijya zitubera bariyeri zo gutuma tudateza imbere mu kugukorera mana turasaba imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zongere zimanuke mu mitima y'abera babashije guterana imbere yawe zimanukire abasore zimanukire abakobwa zimanukire abadamu zimanukire abapapa zimanukire abasumba inzego zose mana buri muntu wese ndabizi neza ko hari aho ijambo ryamutsinze mana wongere utuzutse uduhe guhagarara neza kandi tuba abakozi bawe wishimira kandi tugukorere tugutinya hari abera bahagurutse imbere yawe bakeneye kubagirira neza barize bafite amadiplome hariho n'abandi batayafite ariko mwami barambiwe n'ikigeragezo cy'ubusomeri iyi ni imbogamizi ikomeye iyo umuntu atariye iyo umuntu atambaye iyo umuntu adasa neza iyo umuntu yabuze amaturo yo kuza imbere yawe kugira ngo agushimire igiba imbogamizi ikomeye yo kuza imbere yawe rimwe na rimwe n'amatike yo kugira ngo tuze mu materaniro hari igihe bigorana ariko ababashije gutahura ko uru rukuta bagomba kurusenya muri uyu mugoroba mwami ubashyigikire ubakingurira amarembo magari ubakingurira imiryango ubagirire neza ineza yawe ikiganza cyawe cyiza
cyageze kwa Obededomu gihindura amateka kigera mu buzima bwabo kigera mu miryango kigera mu badukurikira kigera mu bazadukurikira gihindura amateka utanga imirimo utanga akazi urabishoboye mwami urakoze kuko ubagirira neza imitima yabo ikongera ikibuka Imana ya Isiraeli bakazongera bakagaruka hano bashima kuko ari wabagiriye neza ishimwe n'icubaro bibuzamwe izina rya Yesu amen.